Ese ashimwe bene data, ndabasuje mu izina rya Yesu, Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe, aho muherereye hose mu mpande enye z'isi, Imana ikomeze ibiteho kandi ibagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data mu izina rya Yesu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye neza n'urukundo rwawe, tugushimiye ko turi amahoro, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Twese tuboneze rwose, dukure umugayo wose watugaragayeho mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira utwemereze ubane natwe muri uyu mwanya, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Urakoze kumvishe gusenga ubu n'iteka ryose, amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 28 mu ndirimbo z'agakiza. Twarabatuwe rwose rwose, Mwami Yesu Kristo, kwigisha ijambo rye rizima mu mbaraga z'umwuka. Cyo dukomeze tujye mbere, dutsinde ibigerageza, turwane intambara twizeye, twihanganire byose. Cyo dukomeze tujye mbere, dutsinde ibigerageza, turwane intambara twizeye, twihanganire byose. Turi abasirikare benshi, twogejwe mu maraso, Umwami wacu Yesu Kristo ni nawe muyobozi. Kubw'imbaraga ze dufite, tuzabaho no mu rupfu. Dukomeze dushyire mbere, dushimire Ihoraho. Kubw'imbaraga ze dufite, tuzabaho no mu rupfu. Dukomeze dushyire mbere, dushimire Ihoraho. Kwa Yesu dufite ubutwari, dufite ubushobozi. Iyo twizeye amagambo ye, uko yayatubwiye, ku musaraba haturuka iriba rimara inyota, twahanywereye amazi meza, amazi y'ubugingo. Ku musaraba haturuka iriba rimara inyota, twahanywereye amazi meza, amazi y'ubugingo. Ijuru n'igihugu cyacu cyuzuyemwo amahoro, mu gihe tuzakigeramo tuzahimbaza Yesu. Umukiza azahanagura amarira yacu yose, tuzanezererwa igihugu yadusezeranije. Umukiza azahanagura amarira yacu yose, tuzanezererwa igihugu yadusezeranije. Amen. Umuririmbyi aratubwiye ngo twarabatuwe rwose ngo mu Mwami Yesu Kristo. Ngo twigishe ijambo rye rizima mu mbaraga z'umwuka, ngo cyo dukomeze tujye mbere, dutsinde ibigerageza, turwane intambara twizeye, twihanganire byose. Imana itugirire neza. Bene Data, twarabatuwe mu Mwami Yesu Kirisito. Ni ukuri twarabatuwe, twagiriwe ubuntu, twarababariwe. Oh haleluya! Turashimira Yesu Kirisito ko yemeye kubabazwa kubera twebwe. Turi mu bihe byo kwibuka urupfu n'izuka rye, ariko bene Data, nimureke turwibuke, turuha agaciro, twirinde gusubira mu ngeso mbi, kuko twarababariwe kubera urukundo Kirisito yari adufitiye. Twarababariwe kubera ko Imana yari yadukunze, itwohereza umwana wa Yesu Kirisito kugira ngo tubone ubugingo. Ndabinginga kugira ngo mukomeze mujye mbere, mutsinde ibibagerageza, mutsinde ibibaca intege, mutsinde ibasubiza inyuma. Nanjye nkomeze ndwane, turwane gitwari, kubera ko nyuma y'aha hari ingororano. Ni ukuri, kandi turwane intambara twizeye, turwane intambara twizeye ko Yesu ariho kandi Yesu akora. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo aracyariho, Yesu aracyariho, ngo urupfu ntirwamuheranye, aracyariho, ngo biganza bigaba amahoro, aracyariho. Bene Data, nimureke turwane intambara twizeye, nimureke turwane ibiturwanya twizeye, nimureke turwane, duhige ibiduhiga, dutsinde ibishaka kutunesha, tubitsinde twizeye mu mbaraga z'umwuka, kuko dufite Yesu, dufite umurengezi, dufite Yesu, dufite imbaraga, dufite Yesu, dufite byose. Kandi twihangane muri byose, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo hahirwa uwihangane ibimugerageza, ngo kuko namara kunesha ngo azambike ikamba ry'ubugingo. Bene Data, ndabinginga kugira ngo mwihanganire byose. Ibyo waba uri gucamo byose, ihangane. Ibyo waba uri kunyuramo byose, ihangane. Yesu yaratsinze, Yesu ni umwami, Yesu aracyariho kandi Yesu aracyakora, Yesu aracyashoboye, Yesu aracyari ku ntebe. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo murwane mwizeye ko muzatsinda. Rwana wizeye kuzatsinda icyo kigeragezo, rwana wizeye kuzatsinda iyo ntambara, kubera ko ufite Yesu, kubera ko ufite umwami w'abami. Komeza wizere kandi wihangane, wihangane kandi ukiranuke, ube maso muri byose, kubera ko bene Data, muri iyi si turi abashyitsi, turi mu rugendo, hano ntabwo ari iwacu. Nimube maso, nanjye mbe maso, kubera ko Satani umwanzi wacu ahora azerera mu isi ashaka ko yaconshomera. Ariko nimube maso, musenge kandi musenge ubudasiba, kandi musengeshe umwuka iteka, murwane intambara mwizeye, kuko tuzayitsinda turi kumwe na Kirisito. Oh haleluya! Imana itugirire neza. Ngo turi abasirikare benshi, ngo twogejwe mu maraso, ngo umwami wacu Yesu Kirisito ni nawe muyobozi, ngo kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu. Dukomeze dushyire mbere, dushimire Ihoraho. Oh haleluya! Bene Data, turi abasirikare, turi abasirikare, turi ku rugamba, turi kurwana, kandi twogejwe mu maraso y'umwami wacu Yesu Kirisito. Oh haleluya! Bene Data, twogejwe mu maraso. Twari babi, twari dufite ibyaha n'ibicumuro, ariko Yesu Kirisito atwogesha amaraso ye. Imana ishimwe cyane. Ngo umwami wacu Yesu Kirisito ni nawe muyobozi. Nubwo turi ku rugamba, nubwo turi abasirikare, ariko dufite Yesu Kirisito, niwe muyobozi, niwe utuyoboye. Oh haleluya! Bene Data, nagira ngo mbabwire ngo uyobowe na Yesu Kirisito ntabwo agira ubwoba, uyobowe na Yesu Kirisito ntabwo atsindwa, uyobowe na Yesu Kirisito ntabwo ananirwa. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mukomere, mukomere, murwane gitwari. Oh haleluya! Kandi ngo kubw'imbaraga ze dufite, kubw'imbaraga Kirisito aduha, ngo tuzabaho no mu rupfu, ngo dukomeze dushyire mbere, dushimire Ihoraho. Oh haleluya! Bene Data, nimukomeze mushyire mbere, nimukomeze urugendo, kubera ko bene Data turi mu rugendo, kandi mukomeze mushimire Ihoraho. Kuko, oh haleluya, ihoraho Imana Data yaradukunze. Nimureke tuyishimire ko yatwohereje umwana wa Yesu Kirisito, akaba ari we muyobozi, akaba ari we utuyoboye, akaba ari we uturwanirira, akaba ari we utuvugira. Oh haleluya, bene Data, dufite umuntu utuvugira ku Mana Data. Oh haleluya, Yesu Kirisito aratuvugira, Yesu Kirisito araturwanirira, Yesu Kirisito aratuyobora, Yesu Kirisito atugira inama. Oh haleluya, kandi aratugose. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo ntimugire ubwoba, ntimugire ubwoba. Yesu ariho, aracyakora, urupfu ntirwamuheranye. Bene Data, urupfu ntirwamuheranye, aracyariho kandi aracyakora, kandi ni umuyobozi wacu, nimumwiringire. Ariko muri byose mureke dukiranuke, twirinde ikibi, tugire ingeso nziza, tugire urukundo, kuko nibyo adushakaho. Imana itugirire neza. Kwa Yesu dufite ubutwari, dufite ubushobozi, ngo iyo twizeye amagambo ye, ngo uko yayatubwiye, ngo ku musaraba ngo haturuke iriba rimara inyota, ngo twahanywereye amazi meza, ngo amazi y'ubugingo. Oh haleluya, bene Data, kwa Yesu dufite ubutwari, dufite ubushobozi. Yesu yaduhaye ubutwari, yaduhaye ubushobozi. Ariko bene Data, ndagira ngo mbabwire ngo nubwo yaduhaye ubutwari, akaduha n'ubushobozi, akaduha kwirukana abadayimoni, akaduha gukandagira inzoka na sikoropiyo, ibyo ntabwo ari byo twakishimira, ahubwo twishimire ko amazina yacu yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Imana itugirire neza. Bene Data, ndagira ngo mbabwire ngo nimwishimire yuko amazina yanyu yanditse mu gitabo cy'ubugingo, kuko ibi ngibi by'ubutware n'ubushobozi, ibi ni iby'igihe gito. Ariko bene Data, ndagira ngo mukiranuke, nanjye nkiranuke ku gato no ku kanini, kubera ko ku musaraba, oh haleluya, ku musaraba, mu nzira ziruhije, mu nzira z'inzitane, iyo umuntu yitwaye neza, iyo umuntu yirinze cyane igisa nacyo, mu byo ari kunyuramo akirinda, oh haleluya, ingororano n'ubugingo. Ndabinginga rero kugira ngo bene Data duharanire kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, kuko nibyo biruta byose. Oh haleluya, Imana ibafashe cyane, kandi Imana ikomeze itwiteho, Imana ikomeze iduhe imbaraga muri byose. Oh haleluya, ngo mu ijuru ni igihugu cyacu. Oh haleluya, bene Data, ngo mu ijuru ni igihugu cyacu. Oh haleluya, Imana idufashe bene Data, ngo mu ijuru ni igihugu cyacu, ngo cyuzuyemo amahoro, ngo mu gihe tuzakigeramo ngo tuzahimbaza Yesu, ngo Umukiza azahanagura ngo amarira yacu yose, ngo tuzanezererwa igihugu yadusezeranyije. Bene Data, ijuru ni igihugu cyacu, ni icyo twateguriwe, kandi icyo gihugu cyuzuyemo amahoro, icyo gihugu cyuzuyemo umunezero, icyo gihugu cyuzuyemo ibyishimo. Oh haleluya, nitukigeramo tuzahimbaza Yesu, tuzamuririmba, tuzamuvuga ibigwi. Oh haleluya, ngo kandi Umukiza azahanagura amarira yacu yose. Oh haleluya, bene Data, amarira yose warize, ibigeragezo byose waciyemo, ibyo byose bizibagirana, kuko ngo mu ijuru ngo ni igihugu cyuzuyemo amahoro, ni igihugu cyuzuyemo umunezero, ngo abariyo baguwe neza, ngo kandi ngo mu ijuru ngo nta ntambara ibayo, nta bibazo bibayo, nta marira abayo, nta mahane abayo, nta n'uburwayi bushobora kuhagera. Oh haleluya, abariyo baguwe neza, ni igihugu cy'umunezero gusa, kandi icyo gihugu ngo tuzakinezererwa. Oh haleluya, bene Data, ndagira ngo mukomeze mwitware gitwari, mukomeze mukore ibyo gukiranuka, mukomeze mukore ibyo Data ashaka, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo bavuga ngo mwami mwami, ngo ntabwo ari bo bazinjira mu, ntabwo ariko bazinjira mu bwami bwo mu ijuru, ngo keretse abakora ibyo Data ashaka. Bene Data, ndagira ngo mbabwire ngo nimureke dukore ibyo Data ashaka, kuko byaba bibabaje wa munsi utabonye Yesu. Ariko ndakwifuriza ko wa munsi nawe uzabona Yesu. Ndakwifuriza ko iki gihugu uzakigeramo, iki gihugu cy'amahoro, iki gihugu cy'umunezero, iki gihugu cy'abaguwe neza. Ndakwifuriza wowe nkurikiranye kuzakigeramo. Imana itugirire neza, ariko nimureke tubiharanire. Biraharanirwa, bene Data, biraharanirwa. Kirisito yaradupfiriye, Kirisito yarababajwe ku bwawe, Kirisito yarababajwe ku bwanjye kugira ngo tubone ubugingo. Nimureke twirinde gusubira mu ngeso mbi. Imana itugirire neza. Nimureke dukiranuke, kuko umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo bazajya muri iki gihugu ngo bazaba bambaye imyenda yera. Bene Data, abazajya muri iki gihugu ni abazaba barakoze ibyo gukiranuka, ni abazaba barinze icyaha n'igisa nacyo, ni abazaba barinze ibibi, ni abazaba barakoze ibyo Data ashaka. Nimureke rero tubiharanire kugira ngo tuzahurire mu gihugu cy'amahoro aho tuzishima iteka. Imana itugirire neza, Imana ikomeze ibamere umugisha, kandi Mwuka Wera akomeze abaganirize, ababwire icyo mugomba gukora. Ndabwira umuntu utari wakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza, ndamubwira ngo uri gukererwa, igihe ni iki, umunsi wawe ni uyu, ejo ntuhazi. Akira Yesu Kirisito, kuko muri Yesu Kirisito dufite ubutware, dufite ubushobozi, kandi iyo umuntu ari muri Yesu Kirisito imigisha yo mu gakiza yose arayibona. Mwene Data, ndagira nkubwire ngo muri Yesu Kirisito tuboneramo amahoro atajya amarwa n'ibihe, muri Yesu Kirisito tuboneramo umunezero, tuboneramo ibyishimo, kandi ikiruta ibindi tuboneramo n'ubugingo, kuko niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo uze umwakire, agukure mu gitabo cyo kurimbuka, akwandike mu gitabo cy'ubugingo. Bene Data, ntabwo muzicuza gukurikira Kirisito, kuko gukurikira Kirisito ni inyungu nyinshi, ni iby'umumaro, ni iby'agaciro, kandi ni amahitamo meza. Imana ikomeze ibiteho. Reka dushime Imana ku bw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye neza n'urukundo rwawe, tugushimiye ku bw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Muririmbyi yaratubwiye ngo mu ijuru ni igihugu cyacu ngo cyuzuyemo amahoro. Oh haleluya! Mana, turakwinginze kugira ngo natwe uduhe guharanira kuzajya mu ijuru, uduhe gukora ibyiza, uduhe kwirinda ikibi n'igisa nacyo. Abankurikiranye, Mwami, bahe gukora ibyiza, ubahe, Mwami Imana, gutangira gutegura uru rugendo kugira ngo bazarusoze amahoro. Bana nabo, bagirire neza, biteho kandi barwanire intambara bazi n'izo batazi. Komeze ubarindire ubugingo ko aribwo buzakubona neza bigatike kuri bo. Abarwayi bakize, abafite intimba n'agahinda b'amahoro yo mu mutima, abadafite akazi kabahe. Komeza wagure umurimo wawe, ugabanye abarimbuka, wongera abakizwa, abatarakumenya bahe kukumenya, kandi Mwami, abatarakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo bahe kumwakira. Dusengeye abapfakazi n'imfubyi kugira ngo biteho, buri wese uko agukeneye akubone. Dusengeye ababyeyi bategereje urubyaro. Mwami, wumvishe Hana ubwo yasenganaga umubabaro arira, wumva gusenga kwe, umuha icyo yasabye. Ababyeyi ndabasengeye kugira ngo ubahe icyo bari kugusaba. Urakoze, Mwami, ko wabanye natwe. Icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibiteho kandi ibagirire neza, ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo. Naho ubutaha, bye.